Ariyeri we. Yego Didiye we. Amakuru y'iminsi ra? Ni meza. Komera. Komera cyane. Byihorere wa muntu we. Mwana, byihorere, ibibazo ubu byarandenze mu mutwe wanjye, hameze nk'ikivumvuri. Bimeze gute? Sha, byihorere njye madamu ushaka twabuze akana, yanze kubyara. Yo. Ihangane disi. Ubungubu mba nagiye imisozi nayimarishije amaguru ngo ndebe ko ari ahantu ntazabona agati. Ariko nanjye ibintu yigize kumvaho. Deni yari imaze imyaka iyo 5. 5 tutabyangira madamu. Twarihebye. Twagiye ruguru, hari umuntu waturangiye umugongo bita ngo ni Olivier. Basha nubwo abango bya bintu ngo ntibikora, biriya bintu mbona bikitiza ukuntu, banza bikora. Twagiyeyo umunsi umwe. Naraje bita biba. Naraje iryo joro. Umwana afite umwaka n'igice. Ubu namuteye indi nayo n'imvutsi. Amaye inka rero, uzi ko uwo muntu yabona avura we. Wowe genda ukore kuri madamu wawe. Mubwire mujyane. Nta kintu ujyana se, aca amafaranga Nta kintu angahe? Uragenda nyine mukavugana bisanzwe. Ni nko kujya kwa muganga No bisanzwe. kujya kwa muganga. Njye uzi ko ngiye guhita ngendereza zino. Genda, genda. Reka ngende. Ntari Mwana. turi kumwe. Sawa ntaribi. Ari. Se nk'ubu ngubu reba ukuntu ngana, ndenze ngana atya, ntinya nta mugabo, abandi inshuti zanjye zifite abagabo buri si ubu koko nzakora iki? Reka ahangaha siho bandangiye hari umupfumura, ariko ubanza ari ahangaha, kanyungure ndebe. Ni karibu. Icara rero bikubwiye. Unagenzwa n'iki? Nyine mfite ikibazo, nabuze umugabo. What? Nyine bandangiye Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this. Wamuboneye. Uvuga menshi ndagufasha. Baza baza abakurambere. Small Igbo. God have mercy upon us. Shyira akantu mu kwaha. Mu kwaha. Washyizemo. Yego. Ibintu warenze n'ibiki ndi kubona? Ibintu narenze? Komeza ushyiremo ako kantu. Byakunze. Uwo ni mugabo. Yego se koko. Umugabo muzasazana. Muzabyara abana 8. Ushatse waba ukagenda. Yego, murakoze. Madamu we! Madamu! Madamu ari hehera? Niko! Ngwino! Ngwino ambara, ambara vuba, ambara, ambara vuba, nabonye hariya kwa muganga. Baturangiye kwabyara umwana we. Ako si ibyo, ntabwo barimo baragushuka koko? Anshuka gute se ko nanjye ari umugabo mugenzi wanjye ubimbwiye ngo ejo bundi nawe ngo yagiye yari amaze imyaka 5 atabyara, ubwo ngubwo ko kurumva nyine. Yego ko tukabona urubyaro. Hi! Ehe. Ambara, ambara vuba ahubwo, agira vuba, reka Reka kwambara. ngire vuba nyabo. Kandi ngwino tugende. Tugende turebe ntabwo ko twabona akana, ariko madamu. Kuko Turebe ko twahagera hakiri kare. Tugende. Twese uragenda nta n'akantu dufite ra. Wakanebeye. Akira, pfa gufata uko nguko. Njye yambwiye ukuntu yamaze imyaka ingahe? Urumva njye ntabyanga Imyaka koko. 5. Urumva ntabyanga. Tugendane hirya iyi ngiyi. Tugende. Tugere turebe ko aricyo batumarira rwose. Baba we. Ese yambwiye ko ari hariya da. Ni karibu. Mwakira abakiriya beza. Komera dogiteri. Komera. Urwa n'iki? Tuje kwivuza. Banza usome kuri iyi nama. Banza usomeho. Someho. Madamu. Banza usome kuri iyi nama. Manzi y'umugabo. Ubwo murumva tuza kugendana. Ntabwo twari tuje ku, ntabwo dufite inyota, ntabwo. Indwara, ikibazo mufite nanjye bakibona. Soma kuri iyi nama. Ufite ikihe kibazo? Twabuze urubyaro, tumaze imyaka 5 dushakanye, none twabuze akana. Ni madamu wawe? Kirakemuka. Rwose udufashe rwose. Udufashe rwose, natwe ari umugabo mugenzi wanjye ndangiye hano ngo nawe waramuvuye. Kubona urubyaro, kubona urubyaro. Shyira aka kantu mu kwaha. Shyiramo nawe. Nta kintu muri kumva? Nta kintu mwumva mu kwaha? Tukumva nk'umusonga. Abo ni abana, abo ni abana. Abo ni abana. Madamu, wowe nta kintu wumva? Abo ni abana. Ngo ntangiye gutitira. Twumvikane, twumvikane, uwo ni umukurambere uri gukora. Ubonye abana bane. Wemeye kubakira? Ayi! Mwambwiye ko umwana mwagiye kubyara abana bawe. Umwana mugiye kubyara muzamwita izina Munnyo. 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 Twumvikane, muzamwita izina Munnyo. Ntabwo umwana ntabwo nakwita umwana wanjye Munnyo rwose. Umwana wawe cyane ubyara. Ariko sha muhengeri. Mwese mugabo umunye ko mwize. Tubyemere se, twagira gute? Nta kibazo. Kugira ngo ture akana. Umwana agomba kwitwa Munnyo. Nta kibazo rwose, turabyemeye. Mugiye kugira ngo ubyare. Umwana azitwa Munnyo. Noneho ikintu cya kabiri nshaka kubabwira. Akabanza numva. I don't want peace. I want problems always. Umukurambere amenyeretse akantu mugomba gutwara mu rugo. Aka ngaka mugomba kugashyira munsi y'umusego wanyu aho murara. Uko mugiye kuryama mukabanza mukagakoraho. Yego? Yego. Muzagaruka mumbwira uko byagenze. Mugiye kugenda mubyare mwishime. Yego? Yego. Urubyaro murarwakiriye? Turarwakiriye. Sawa, mushatse muhaguruka mukigendera. Ariko hagati aho ngaho mugomba kunyishyura amafaranga 40,000. Munyishyure. Amafaranga yabonetse. Sawa, murakoze. Kandi murareke na bagenzi banyu baze. Yego. Tuvura indwara buri mwese. Munnyora. Ese ubundi urumva umuntu yari izina wa mugabo we nawe rwose. Ariko rero bibi birarutana kugira ngo tu akwa mugana, ariko ibi birarutana kugira tujye kugira tuburere n'akana n'akamwe, reka twemere tumwite Munnyo, twagera gute se? Murakoze kwitabira umuhango wo kwita umwana muri uyu muryango. Hari hashize igihe rwose barabuze urubyaro, ariko dushimire Imana yuko umwana yabonetse noneho. Ubu reka aba bana bicaye hano baje kwita umwana, reka tubanze tubahe ibyo kunywa, barye, banywe, babone kwita umwana. Ikirori cyacu kirakomeje, reka. Mwakire n'aba namwe, nimutambuke muze musomeho, mutambuke, mutambuke musomeho ku gasururu kacu. Shaka kararyoshye ni ukuri pe. Abo bantu benze neza. I want peace. I want problems always. Ya, murakoze rero. Ndareba kurya no kunywa tubigejejemo hagati. Noneho ndasaba bano bana bazanye amazina yo kwita umwana. Umwana yari ategereje rwose. Nimutambuke, buri mwana agenda avuga izina ry'umwana yaje kwita. Nimutambuke muhere hano, mutambuke muze mwite umwana. Njyewe mwise Nikuzwe Ngabo. Mwese murakoze ngo bandagire. Toka Satani kwa jina la Njyewe mwise Ishimwe Emmanuel. Yesu mu Ruhengeri. Njyewe mwise Tuyizere Jean Baptiste. Umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, yego, yego, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero. Yo guha umwanya nyir'urugo ngo atubwire izina ry'umwana, reka nsabe muri aba babyeyi, imwe muri aba babyeyi ahaguruke nawe yite izina. Nanjye rero nk'uko ubibona, Didiye, umwana ntabwo nagira namwise. Umwana nanjye mwise yaje atinze Jean Paul. Yewe, murakoze. Reka duhe umwanya nyir'urugo nawe atubwire izina ry'umwana. Muraho neza. Nabishimiye mu rugo rwacu. Twabonyemo umuziranenge, murabizi twari tumaze. Turashima Imana uyu munsi yuko madamu wanjye akikiye umunsi. Rero nanjye nagira ngo mbabwire uko amazina y'umwana wanjye yitwa, kuko numvishe mu bamwise iryo namwise batarivuze. Rero umwana wanjye yitwa Munnyo. Uyu musururu muri kunywa n'ubu bushera muri kunywa bwegewe Munnyo. Niyo mpamvu rero biriya biryo bariya abana nabo bariye byari byatekewe mu nnyo. Ko mwikangase byari byengewe mu nnyo da. Mbese ko mugiye, ko mugiye se? Mbese ko mugiye, ko mugiye umugore wanjye ataberetse mu nnyo? Baragiye mada. Sinakubwiraga se? Ko mugiye umugore wanjye ataberetse mu nnyo, kambahagane. Ibyawe mbabarira. Umuntu w'umugabo ugiye izina ryawe ry'umwana wa mbere bamwise Munywo. Ugiye kujya tugenda. Papa Munywo koko, genda. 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 Uri papa Munywo nyine, genda wa mugabo. Mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wagiye bakakogosha ukaza. Baragiye. Akazi kabo. Ubuse umuntu w'umugabo kwitwa papa Munnyo urumva ari byo? Ese ntabwo ariko dogiteri yatubwiye icyo gihe, urabizi. Nakubwiye ngo iki? Sinakubwiye ngo tujye gusenga ukabyanga? Reka wumve nyine. Ahubwo ngiye mu gihe utaramenya izina ry'umwana. Ese ugiye? Ngiye mu rugo.